Ni ndende, inyurwamo n'uyizi kandi yizeye. Afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo byose ahura nabyo, afite kubyihanganira, afite no gukomera cyane. Oh, Iribagiza, Iribagiza, komera, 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 wihangane, bizashira wegukane. Cyusa. Bizashira wegukane, Cyusa. Bizashira wegukane, Cyusa. Inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende, inyurwamo n'uyizi kandi yizeye. Afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo byose ahura nabyo, afite kubyihanganira, afite no gukomera cyane. Oh, Iribagiza, Iribagiza, komera, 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 wihangane, bizashira wegukane. Cyusa, Cyusa, Cyususa. Cyusa. Yes, twongeye kubasuhuza rero umwe mudukurikiye hano kuri Future Empire. Ngira ngo mbwire ngo aka ni ka kanya tuba dufashe kugira ngo tuze turebe ubuce bwiza, ubuce bw'ingenzi buba bwaranze episode yacu ya 50. Tugiye kurebana ubuce butanu. Rero ngusaba nawe umuntu ugeze hano bwa mbere kubanza ugakanda like, share, comment ndetse na subscribe, ukajya no muri comment ukatubwira uko ibintu uba ubibona, uko ubona tugomba kwifata imbere yanyu, ikintu ubona tugomba kongeramo cyangwa se tugakuramo. Ni ibintu by'agaciro kuri twe kubona muri kudufasha, muri kutwungura ibitekerezo. Imana ijye ibaha umugisha. Tudatinze rero, reka dufate akanya gato cyane tugaruke tureba n'agace kacu ka gatanu paka ku ka mbere. Ndagusaba kugomeza ureba paka tugejeje ku kanyuma, kuko uraza kubikunda. Ibyo utari bukunde urabitubwira muri comment, niba uranabikunda uratubwira muri comment uvuga ngo ibi ngibi ni neza kabisa kabisa. Murakoze cyane. Reka tugaruke n'agace kacu ka gatanu mu kanya gato. Urukundo rwabo rugurumana, abareba bose baratunguwe. Isimbi yarashubongera, nta gushidikanya zirarungana. Icyo saramwiyumvamo cyane, Iribagiza ni nk'inyenyeri. Isimbi aragenda ashukwa, agacece karategura ikibi. Isimbi arashaka kumuhitana ngo aba basigaye bamugira umugeni. Ndabona ituzi yarushya, ahangaha ni ahantu hatazima. Bose barayoberwa iby'urupfu, mu kanwa k'umuriro uhora uhinda. Bakunda urukundo rubaryoshya, ariko ntibazi ikibategereje. Avunira amabi hirya ikibarakira na butyobe, akabona amata mu biziba, ibikoresha ijoro rizamuka imbere. Isimbi arashaka kumuhitana ngo abasigaye bamugira umugeni. Ndabona ituzi yarushya, ahangaha ni ahantu hatazima. Bose barayoberwa iby'urupfu, mu kanwa k'umuriro uhora uhinda. Akunda urukundo rubaryoshya, ariko ntibazi ikibategereje. Avunira amavi hirya inyibaracirana butyobe, akabona amata mu biziba, irikoresha ijoro rizamuca imbere. Isimbi arashaka kumuhitana ngo abasigaye bamugira umugeni. Ndabona ituzi yarushya, ahangaha ni ahantu. Yego, tudatinze rero, umva ahangaha ibintu ni umuriro. Isimbi agomeje kwihambira kuri Cyusa, Isimbi agomeje kuguma mu rugo kwa Cyusa, nubwo ibiryo cyangwa se umugambi Cyusa na mushiki we bafashe wo kujya bamutekera ibyo adakunda, ari nako gace turi kubona hano ku mwanya wa gatanu. Ahangaha bafashe umugambi wo kujya bamutekera ibihaza, ibiki byose, za noodles zose akunda bakareka kuziteka. Babwiye umukozi ko azajya ateka ibintu by'ibihaza, ibintu by'ibiki, ibintu byose adakunda, kugira ngo azabirambirwe, ubundi atahe abavire mu maso. Ibi ni byo biganiro rero byari biri hagati ya Cyusa ndetse na mushiki we ku gitekerezo Cyusa yarazanye cyo kugira ngo Isimbi barebe ko yava muri ruriya rugo. Nta kindi rero bamukoreye cyangwa se nta kindi babaye bagambirira gukora, ni ukujya bateka ibiryo adakunda, ibiryo atarya, kugira ngo barebe koko niba yazahava muri ruriya rugo. Ibi bintu rero byaje kuba byatera Isimbi gutekereza gutaha, akavuga ngo ahangaha mpave rwose ndaharambiwe, nubwo murumuna wa mama we cyangwa se uwo bita Fabiola yaje kuba bimufashamo, akamubwira ngo reka reka, uba ugomba gukomera. Ako gace nako turaza kukareba, ariko tugarutse ahangaha ku gace kacu ka gatanu kavugaga uburyo ki Isimbi agomba kuva hariya, agomba kuhava rwose, kuko ahangaha Sylvie nawe yabajijwe ikibazo na musaza, amubaza se ngo ibyo biryo nubimutekera wowe uzabirya? Ngo nta kibazo nzabirya, ariko mfite icyo nshaka kugeraho cyo gutuma Isimbi ava muri uru rugo, akahava rwose akagenda. Bivuze iki? Bivuze ngo Isimbi yarababangamiye, Isimbi ntago bamushaka cyane, kuko bemeye no gukora ibyo batakoraga, bemeye kurya ibiryo bataryaga, ariko kugira ngo Isimbi akunde ahave, kugira ngo Isimbi atagomeza kubabangamira. Ikigaragara ni uko Isimbi ababangamiye. Ahangaha rero ni wowe udukurikiye, wowe utwumva, nakubwira se cyangwa se twavanamo isomo ryo kutabangamira abandi, tugakora ikintu kitagize effect, kitaffectinga abandi nyine, ikintu kitaffectinga abandi. Niba ariko wowe ubona ibisubizo byawe biri, ariko ukabaho utabangamira abandi, ahubwo wowe ugaharanira kubaho ubangamirwa nabo, wenda byazageraho bigakemuka, aho kubangamira abandi bagutwaramo imyikomo, bagufata ukundi kuntu, bakugambirira ibindi bintu bibi, wabaho utababangamira pe. Nicyo kintu ngiye nabashije kuba nabona, kuko ahangaha wabangamiye abandi. Ahangaha Isimbi yabangamiye abandi, none batangiye kumugambirira gukora ibindi bintu batakagombye kuba bakora, ibindi bintu nabo bigiye kubaffecta. Ni ibintu rwose biba bitagaragara neza, ariyo mpamvu mubwira ngo niryo somo tuba tugomba kuza tugakuramo. Rero murakoze kuba mwadukurikirananye kwa aka gace kacu ka gatanu. Reka dufate akanya gato tuze tureba n'akandi gace ka kane, kandi ngira ngo nkubwire ngo wowe komeza uturebe kabisa kugeza ku gace ka mbere, utubwira uko ibintu ugenda ubibona. Inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende, inyurwamo n'uyizi kandi yizeye, afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo byose ahura nabyo afite kubyihanganira, afite no gukomera cyane, oh. Iribagiza, Iribagiza, komera, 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 wihangane, bizashira wegukane Cyusa. Zashira wegukane Cyusa, zashira wegukane Cyusa. Inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende, inyurwamo n'uyizi. Kandi yizeye afite imbaraga, afite gukomera. Ibigeragezo byose ahura nabyo afite kukihanganira, afite no gukomera cyane. Oh, Iribagiza, Iribagiza, komera, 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 wihangane, bizashira wegukane. Cyusa, Cyusa, Cyususa. Cyusa. Yego, rero tudatinze muri kubibona ko agace kacu ka kane, nk'uko nari nabikubwiye, ahangaha Fabiola cyangwa se murumuna wa Mukanambara yari yaje kureba umukobwa wabo Isimbi, nk'uko yamujyanye kwa Cyusa. Turabizi, yaramuhambirije aramujyana. Ahangaha rero Isimbi yamutakiye, aramubwira ngo ahangaha bamfata nabi, ahangaha ntabwo banyitaho, ahangaha bateka ibyo nashaka, bateka ibyo nakunda, nkumbuye n'idozi zanjye. Kirateta koko, yamuteteye ahangaha. Ariko Fabiola yamubwiye ngo umva nkubwire rero, ibyo bintu by'ubutesi bwawe mbikuvanemo, mbikwamaganemo. Ndashaka yuko uba umugore mu rugo, ukamera nk'umugore neza, ukajya uza ugahanagura uturahuri, ukamera nyine nk'uko nguko wari uri kubikora. Ibyo bintu by'ubutesi byawe simbishaka. Yamubwiye, aramubwira kabisa nk'uko twabyumvishije, amubwira ko ibi bintu aba yigira atabishaka, atari byo, aba agomba kwita ku mugabo we, akaba umugore nyamugore. Ahangaha rero Isimbi yagomeje amubwira yuko akumbuye n'idozi ziwe, ngo bamutekera ibiryo adashaka, bamuha ibintu adakunda, ngo akumbuye kwirira ibyo akunda. Ibintu nyine bigaragara nk'aho ari iby'ubutesi cyane. Nibyo hano ngaha Isimbi yari ari kubwira Fabiola, amubwira n'uburyo bamufatamo nabi, mbese amutakira nk'umwana mutoya cyane kabisa. Ahangaha twagiye tubibona uko yagendaga yifata, uko yagendaga abwira Fabiola. Bivuze ngo rero ahangaha mbere y'uko tujya gukora ikintu tujye tubanza tugitekerezeho, kuko ahangaha uyu nguyu Isimbi yashishikarijwe no kujya kwa Cyusa, nawe abisamira mu kirere, nubwo yaje kongera kubivamo akongera kubijyamo. Ariko nyine yari azi ko kwa Cyusa bamwanga, yari abizi neza yuko batazamufata neza, birangije ajyayo. Bivuze ngo rero mbere y'uko tujya gukora ikintu tujye tureba ku ngaruka nziza, turebe ariko no ku ngaruka mbi, kuko ahangaha ingaruka mbi zitangiye kumugeraho. Ingaruka mbi atangiye kuzibona kubera ko ari gufatwa nabi, ari kurya cyangwa se ari gufata ibintu atari amenyereye, ibintu adashaka, ibintu adakunda. Bivuze ngo rero tujye dutekereza mbere y'uko dukora ikintu, turebe ku ngaruka nziza no ku ngaruka mbi bizagera, kuko ahangaha Isimbi iyo ataza kujyayo yabitekereje neza, akavuga ngo kwa Cyusa ngiye baranyanga, ntaho najya, ntago ibi bintu byose byari kuba biri kumubaho uku nguku, kuko yari kuba yimereye neza, yari kuba yiturije, yari kuba ari poze. Bivuze ngo rero wowe uba udukurikiye, wowe uba uri kutureba aka kanya, ndagusaba kubanza ukumva neza icyo dushaka kuvuga. Turashaka kuvuga yuko tuba tugomba nyine kureba ku ngaruka nziza no ku ngaruka mbi z'ibintu tugiye gukora, sibyo? Kuko ahangaha Isimbi, nongere mbikubwire, iyo atekereza ko uriya muryango umwanga ntaba yaragiyeyo. None atangiye kwicuza, atangiye kubwira Fabiola ati ngo ngewe rwose ntago unsiga ahangaha, turajyana, turajyana. Nubwo Fabiola yakomeje nawe kumuhatiriza, akamubwira ngo jya uba umuntu w'umugore, ujye wita ku mugabo wawe. Ahangaha rero sinzi ko Fabiola nawe atazicuza kuba ari guhata umwana kuguma ahantu batamukunda. Aha hantu Isimbi ashobora kuzahakura imbwa yiruka, ashobora nyine kuzakora ibintu bimubabaza cyane kurusha uko yari kuba yibereye iwabo ategereje ko yazabyara. Ni ibintu rero biba bigoye, ni ibintu tuba tugomba kureba tukamenyeramo amasomo cyangwa se tukigiramo amasomo natwe yadufasha, cyangwa se ibindi byose byagenda bidufasha umunsi ku munsi bitewe n'ibyo tuba twumva cyangwa se tunabona. Reka rero nkubwire ngo. Thanks kuba urebye aka gace kacu ka kane, ukaba wumvishije isomo wakuyemo cyangwa se ukaba wumvishe icyo wakigiraho. Reka dufate akanya gato nk'uko bisanzwe, tuze tureba ka kane. Murakoze. Inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende. Inyuwamo n'uyizi kandi yizeye afite imbaraga, afite gukomera ibigeragezo byose ahura nabyo, afite kubyihanganira, afite no gukomera cyane, oh. Iribagiza, Iribagiza, komera, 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 wihangane, bizashira wegukane Cyusa. Bizashira wegukane Cyusa. Bizashira wegukane Cyusa. Inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende. Inyurwamo n'uyizi kandi yizeye afite imbaraga, afite gukomera ibigeragezo byose ahura nabyo, afite kugihanganira, afite no gukomera cyane, oh. Iribagiza, Iribagiza, komera, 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 wihangane, bizashira wegukane Cyusa, Cyusa, Cyususa. Cyusa. Yes, agace ka gatatu rero, nk'uko muri kubibona, turabona ko Cyusa yagiye kureba Rugema iwe mu rugo, amubaza ibintu baba barakoze niba ari ibyo cyangwa se ari ibya nyabyo koko. Gufata umukobwa nka Isimbi bakamuzana mu rugo kandi babizi neza ko atamukunda, biriya bintu ni ibiki? Biriya bintu koko se wowe uba udukurikiye, ngira ngo nkwibarize, biriya bintu baba barakoze wowe uba ubona ari byo? Uba ubona byagakwiye gukorwa ko bafata umuntu bakamujyana mu rugo batamukunda koko? Njyewe biriya bintu nabonye atari byo, cyangwa se nabonye ari ibintu biba bidakwiriye. Rero ibi ngibi byatumye Cyusa atabyihanganira, ajya kwa Rugema kumubaza, kuvuga cyangwa se agaragaza ko atishimiye n'ubundi Isimbi, atamwishimiye mu rugo rwabo kabisa, kuba baramwohereje ko bitari bikwiriye. Ibyo bintu rero, ikintu cyaje kuba cyadutangaza se cyangwa ikintu cyaje kuba cyashimisha abantu benshi, ni uko mw'ako kanya bari kuganira, mw'ako kanya bari kuvugana, twabonye ko Iribagiza yaje yiruka akamuhobera. Hey! Ni naho filime yacu yabashije kuba yarangirira, niho agace kacu ka nyuma twabonye k'iya episode yatambutse nyine niho karangiriye. Ibi bintu biraza kuba bifata iyihe sura imbere ya Rugema? Ese Iribagiza arisobanura iki kuba asanze Cyusa ari kuganira na papa we agahita amuhobera? Ibi ni ibintu biba bigaragaza ikindi kintu, ni ibintu bigaragaza iyindi sura imbere ya Rugema. Turaza kuba tureba rero uko biri buze kuba byatangira cyangwa se uko biri buze kuba byagenda, uku kuza agahobera Cyusa mu maso ya se. Reka tugaruke rero n'agace kacu ka kabiri, tureba nako uko byari bimeze. Murakoze. Urukundo rwabo rugurumana, abareba bose baratunguwe. Isimbi yarashubongera, nta gushidikanya zirarungana. Cyusa aramwiyumvamo cyane, Iribagiza ni nk'inyenyeri. Isimbi aragenda ashukwa, agacece karategura ikibi. Isimbi arashaka kumuhitana, ngo aba basigaye bamugira umugeni. Ndabona ituzi yarushya, ahangaha ni ahantu hatazima. Bose barayoberwa iby'urupfu, mu kanwa k'umuriro uhora uhinda. Bakunda urukundo rubaryoshya, ariko. Ntibazi ikibategereje. Avunira amabi hirya ikibarakira na butyo akabona amata mu biziba ibikoresha ijoro rizamuca imbere. Isimbi arashaka kumuhitana ngo abasigaye bamugira umugeni. Ndabona ituzi yarushya ahangaha ni ahantu hatazima. Bose barayoberwa iby'urupfu, mu kanwa k'umuriro uhora uhinda. Akunda urukundo rubaryoshya, ariko ntibazi ikibategereje. Avunira amavi hirya inyibaracirana butyo akabona amata mu bisiba irikoresha ijoro rizamuca imbere. Isimbi arashaka kumuhitana ngo abasigaye bamugira umugeni. Ndabona ituzi yarushya ahangaha ni ahantu hatazima. Yes, tudatinze rero n'agace kacu ka kabiri cyangwa se agace kaza ku mwanya wacu wa kabiri, nk'uko turi kubibona, turi kubona Sylvie na papa we. Aha ngaha cyari ikiganiro bari kuganira kuri Cyusa. Sylvie avuga ko Cyusa amutengushye kabisa, ruriya rwandiko iyo atarwandika iriya nda Isimbi atwite baba bayihakanye, ibintu byose bari kuba babyihakanye, bakavuga ngo reka reka ibi byose ntabwo byabaye. Ariko kubera ruriya rwandiko ruriho na sinyatire ya Cyusa rero rugiye kubatera ikibazo, nicyo kibazo kibashije kuba cyabaho imbere yabo rwose. Ibintu byose bari kuba bagiye kubihakana, ariko ruriya rwandiko rwakoze ibibazo, rwakoze amabara nanone rwongeye rwagarutse. Aha ngaha rero ngira ngo nkubwire ngo tujye twandika ibintu cyangwa se tujye dukora ibintu twabanje gutekerezaho, nka ruriya rwandiko rwa Cyusa situzi aho yarwandikiye koko, niba yaranarwanditse situbizi, ariko ni ibintu biba bidutesheje ubwoba nk'abakunzi bacu ba filime. Ntabwo twifuza ko kuri ruriya rwandiko rwaba ari urwa nyarwo, rwaba ari urwa Cyusa, kuko na Cyusa nawe ntabwo yibuka igihe yarwandikiye. Ni ibintu rero biba biduteye amatsiko, ni ibintu biba bituma dukurikira filime yacu tukazareba amaherezo ya ruriya rwandiko, tukazareba niba bazatubwira uko ibintu byagenze. Tudatinze rero nta bintu byinshi cyane, reka tugaruke n'agace ka mbere. Inzira y'umusaraba ni ndende, ni ndende, inyurwamo n'uyizi kandi yizeye, afite imbaraga, afite gukomera ibigeragezo byose ahura nabyo, afite kubyihanganira, afite no gukomera cyane. Oh, Iribagiza, Iribagiza, komera, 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 wihangane, bizashira wegukane Cyusa. Bizashira wegukane Cyusa. Bizashira wegukane Cyusa. Inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni ndende, inyurwamo n'uyizi kandi yizeye, afite imbaraga, afite gukomera ibigeragezo byose ahura nabyo, afite kugihanganira, afite no gukomera cyane. Oh, Iribagiza, Iribagiza, komera, komera. Yes, agace kacu rero ka mbere nk'uko turi kubibona ahangaha, turabona Koca, turabona Iribagiza ndetse na Kanyana. Hano ngaha bari kuganira ku kibazo cya Kamarade na Emile. Ahangaha Koca yaje abwira Kanyana na Iribagiza yuko yahuye na Kamarade na Emile, kandi ko Kamarade acyambaye ya myenda yakoranaga ahangaha nyine, aho ngaho kwa Iribagiza. Ni ibintu byamutunguye cyane, ni ibintu byatumye amwibazaho cyane. Rero ahangaha Iribagiza afite ikibazo kivuga giti ngo: "Harya ngo bagiye gushaka umuti wanjye? Njyewe naribagiwe, njyewe nibagiwe iki? Njyewe mubona ntari muzima?" Ha, ni ibintu rero bitangiye gutuma Iribagiza yibaza, ni ibintu bitangiye gutuma Iribagiza atekereza ibindi bintu. Umva, ni ibintu bigeze cyangwa se bigiye kugera ahantu twifuzaga koko ko Iribagiza yabona umuti. Ahangaha rero byabashije kuba byaha ishema Iribagiza ryo guhura na Kamarade na Emile, akababaza neza iby'uriya muti cyangwa se n'ibindi bibazo byose aba afite, aba yibaza. Ibaze rero Iribagiza ahuye nabo, bakaba bamubwira ko bariya atari ababyeyi biwe, kandi twarabonye ko Iribagiza yigeze kwibaza icyo kibazo akibajijwe na Koca, bigatuma nawe abitekerezaho ndetse na Kanyana. Ni ibintu rero bishobora kuba byagira ingaruka ku muryango wa Rugema no ku bana biwe na Isimbi ndetse na Mukanambara, kuko twanabonye ko musaza we, cyangwa se uwitwa ko ari musaza we tutarabona neza, yazamuwe nawe mu ntera mu rwego rw'ubuyobozi. Ni ibintu rero byashimishije benshi kubona Iribagiza yongera kumva ko Kamarade na Emile bari kumushakira umuti utuma yibuka, nubwo Iribagiza we azi ko nta kintu yigeze yibagirwa. Ariko turabizi neza ko Iribagiza wa nyawe atari uriya, kuko umuryango we atari uriya, umuryango we wahuye n'ibibazo, ibyo byo turabizi neza. N'umuti bari gushaka tuzi uko byatangiye, tuzi umuti icyo uzamufasha. Rero reka mbabwire ngo reka dusoreze aha ngaha, mbasaba gukomeza gukurikirana filime yacu Inzira y'Umusaraba, kugira ngo tujye twigiramo amasomo menshi kandi tunagire ikintu dukuramo. Murakoze kuba mwadukurikiye, hano ni kuri Future Empire. Reka nsoze mbifuriza umwaka mushya no kugira ibihe byiza. Thanks.